Se ko mbona ari nziza ra? Ahantu ndabona ari neza kabisa. Kabisa mbabara kabisa, ndakwinginze. Se kuki mutazi kugenda neza? Amakuru kabisa, ndakwinginze, sibyo? Amakuru se? Ni meza. Ntacyo ubaye? Nta kintu mbaye. Ntacyo ubaye? Ntacyo, usibye amvirope yanjye mbona yanduye, ariko nta kintu mbaye. Wari ugiye se? Gusa nari ngiye guhaha. Ni amvirope? Eh. Nyangaza kuba nari mugonze rero. Oya, nta kibazo, bibaho. Mugonze kubera telefone. Nta kibazo, ariko nyine namwe mujye mugenda neza. Usa neza. Merci, ntabwo ari cyane. Urugo neza. Ni hariya ruguru. Kabisa. Mutonyera neza. Utanyura neza. Mwebwe bikaba bitabanje. Yose ni kajisho. Waguherekeza se guhaha nimba ari ngombwa, ariko nagufatiranye bitewe n'impamvu yari ihabaye. Oya, ntabwo ari ngombwa mperekezwa n'abasore ntazi, noneho ariko tunahuye. Oya, ntabwo bishoboka. Nawe mbigusabye ni uko nagira ngo nguherekeze, rero sinanze ko yuko byakubangamira. Ntabwo ari ngombwa, ahubwo uri no kuntinza. Ufite telefone ku buryo umuntu yagushakira akakubona? Ndayifite, ariko nayisize mu rugo kandi ntanahakurangiye. Ariko ni uko mbona nyiriyehora uriya mukobwa arasuzuga, ariko ntakunda, ariko nzamenya iwe iwabo tu. Yego, umusore mwiza sha, avuga neza. Ariko yari afite telefone nziza. Ewe, turamutse tubaye nk'inshuti, nanjye nazamubwira akangura telefone nk'iriya, najya nifata udufoto twiza nka ba bandi njya mbona mu mafilime, mu ndirimbo, nkifotora za gutya. Sha, abantu bo muri iki cyaro nanjye nabemeza. Ewe, usu yazayingurira ra. Yewe, kanegereze nzarebe ko azaza kundeba nk'uko yabimbwiye. Uriya mwana w'umukobwa se koko, ariko ngize amahirwe uriya mukobwa akankunda koko, ngo ba bandi ngo bo mu mujyi ngo nirwa nirukankaho, uriya yahita ambera ibisubizo. Ndagiye. Ariko cya gipangu bambwiye ni hano cyangwa ni hano cyangwa ubuse koko baza ko i Kigali ngo bakora bakavuga ngo ndamutse muza bakavuga ngo ndakubika, kuko ashobora kuba atari aha. Ariko se ubu ntahara cyangwa ntabwo ari aha? Ariko ashobora kuba atari aha, mbona atari urugero rw'ubururu se koko, ndahamenya koko. Ariko se nahara cyangwa ntabwo ari aha? Ariko se ni kariya handi yambwiye ahantu harimo akantu kameze nka korodoro, ahantu ni aha tu, byanga bikunze, ariko ndahageze. Nimba ukomanga. Ni umushyitsi ubasuye. Jya kugura ibi. Uraho neza? Ngende ku kajisho. Kajisho? Ko mbona umeze nk'umuntu wagira ngo yikanzemo umuntu aho bamwanguriye. Sha, ndumva akajisho atari ubwa mbere mbyumvise, ariko Ko mbona usa nk'umuntu witwa se Nyiraneza. Nyiraneza? Eh, njyewe. Ni wowe? Ko mbona uri n'imikubuzo se? Sha, nyine nari ndi mu kazi. Uri mu kazi? Umukobwa mwiza arangwa no kugira amasuku. Reka kuganira ku irembo. Yego, murakoze. Meze neza ariko? Sha, ntabwo, nta kibazo, nari meze neza. Ndabona uba ahantu heza. Ni karibu, mwihangane, nta ntebe tugira, ni karibu. Nta kibazo, reka niyicara ugasima kuko twe iwacu twamenye kwicara ahantu nk'aha ngaha. Hano hasi batanduza. Aya nta kibazo, naho yabyihoreye, nta kibazo. Ikibazo ni karibu, mwihangana, ntabwo tugira. Yego. Mbese hano muhamenye gute? Wowe nanjye aha ngaha, njyewe birantunguye ukuntu mugeze hano barangiye aha ngaha. Njyewe birantunguye pe, ni ukuri birantunguye. Namwe aha ngaha sha birantunguye cyane. Rega yewe, igihe twahura ukambwira ngo bahare ya ruguru wamaze kundanya ngo kanuze ku kapangu k'ubururu, urabizi ntabwo nari kuhayoberwa. Nahayoberwa gute se hari umukobwa mwiza nkawe? Mbanje kuyobagurika njya ku gipangu cya mbere cy'umutuku cyane ruguru, manuka epfo nabonye agapangu k'umweru, ariko mbona agapangu k'ubururu nkuko wari wakandangiye, ariko birangira n'ubundi ninjiye nsanga uri mu masuku, kandi sinanahayoberwa nje kureba umukobwa mwiza nkawe. Nizere ko yuko wari umeze neza, ariko hano nubwo wabuze ngo ni mu cyaro, ariko harasa neza rwose. Ebana hatandukanye no mu cyaro. Nyiraneza, mbabarire, ngiye kuza ntabwo uzabukirwa Nyiraneza, ariko ujye nyihangana ko rwose nyankunda kugira ngo turayahina twebwe inzira yamwita Ineza. Hari ikibazo? Ihangane. Ubwa mbere nyine nkikubona nakomeje kubizirikana, umutima ugakomeza umbyiga umata, biba ngombwa ko nza kukureba. Rero byari bibaye ngombwa ko nza kukureba, ariko Imana irafashe ndahageze, sibyo? Ni byiza kuzirikana umuntu ukaba ugeze no mu rugo sha, ni byiza, biranshimishije. Wow, ni ukuri ko Imana ndabyishimiye. Yego. Nta kibazo, ni karibu iwacu. Yego. Tubaheje. Yego, murakoze. Mwari mumeze neza? Sha, urebye tumeze neza ku ruhu no ku mutima. Ubu kuba nakubonye ndakeye. Ariko ukunda gutega agatambaro nk'abarokore? Ni iby'inaha nyine. Usanga abantu benshi ibitambaro baba bari mu mutwe, kuko nyine tuba turi mu mirimo, ivumbi no mu mutwe. Niyo mpamvu. Mbonye utese. Sha, nta kibazo, nanjye ndabishimiye. Yego. Ntabwo nubwo ubona twahurira, ariko nari nagukunze, ntabwo wabibonye. Ukabona umuntu bwa mbere ugahita umukunda. Rega buriya mu Kinyarwanda se baravuga ngo ahantu wabonye inzu n'ubundi ni hahandi, kuko uba wayikunze ugaruka kuyibaza, ariko numva ko yuko wabaye inzu nyanzu iriya babamo, ubu ndizera ko ushobora kuba n'inzu y'umutima wanjye. Ndabeshya? None se wafasha, nubwo navuye ko nagukunze, iminsi iri imbere wazafasha nkazajya kwereka mushiki wanjye tugiye ko mbana na mushiki wanjye? Si agahato, genda gusabye. Kubera inshuti nta kibazo, ariko se kubera icyo ubana na mushiki wawe gusa kandi uri umusore? Impamvu mbana na mushiki wanjye, buriya hari impamvu. Uko tugenda tumenyerana nibyo bizatuma biguha kumenya impamvu tubana na mushiki wanjye. Okay, nta kibazo, kubera niko tuzajya tugenda tuba inshuti, tuzajya tumenyanamo, nta kibazo. Ese ko mbona uri umusirimu, inkweto nziza, wambaye neza, ubwo ntabwo uri muri ba bandi b'i Kigali njya numva b'abatubuzi? Ubwo nakubera inshuti ukabyemera? Ubu urabona wanyemera njyewe wo mu cyaro wirirwa mpinga, nkubura, nkura ibijumba, nsasira inka, ubwo wabyemera? Ni ukuri kw'Imana pe, ndakwinginze utagira ngo njye ntabwo ndi muri ba basore. Sinzi sinkugiriye mu buzima, nimba hari n'abantu rwose bakuze mu buzima bwawe bikakugendekera gutyo, njye ntabwo ndi wowe. Uzagenda unyigaho uko tumenyanye. Nubwo ndi umunyamujyi, ariko ntabwo bivuze ko yuko nakwirengagiza. Uko tugenda tumenyana, uko tugenda tuganira buri mwanya, uko bukeye uko bwije, niko uzagenda umenya. Kandi nizere ko yuko njyewe nari muri ba bandi, sibyo? Mbabara genje kukubera inkingi y'umutima wawe. Humura mu byakubabaje byose. Awa, uko tuzajya tumenyana nzajya menya nimba uri umusore utari ba bandi b'i Kigali. Gusa Abanyakigali sinjya mbizera pe, ariko ubwo wenda uko tuzajya tugenda tumenyana nzajya ngusobanukirwa, nta kibazo. Uzajya ugenda unkorera nibyo bizajya binyereka uwo uri we. Ko uzajya ugenda unyereka ubushuti mo gake ko ubishoboye, niko nzajya ngenda gusobanukirwa uwo uri we. None se ko ngusanze hano wenyine, ubana nande? Ugira ufite umuryango? Sha, njyewe umuryango ndawufite kuko mbana na mama wanjye. Ine, wanyemerera se nkagusaba?